Ndabashimiye kandi abashuhuje. Iki ni ikindi kiganiro tugiye gukora cyerekeranye na porogaramu twatangiye yo kuganira ku gitabo ndimo kwandika ndetse nteganya gusohora muri iyi minsi cyitwa Ijuru Ritoya, umugabo uhugutse n'umugore unezerewe. Icyo tugiye kureba uyu munsi, topic tugiye kuganiraho ni topic yerekeranye no gukunda, to love, gukunda, aimer. Wabishyira mu ndimi nyinshi, ariko ikigamijwe tugiye kuganira cyane mu buryo burambuye icyo gukunda ari cyo. Gukunda ni ibintu by'ingenzi biba hagati y'abantu babiri, umugore n'umugabo, cyangwa se hagati y'urukundo rw'umubyeyi n'umwana. Ariko uyu munsi cyane cyane turibanda ku rukundo rw'umuhungu n'umukobwa cyangwa umugore n'umugabo, uburyo bakwiriye gukundana, igisobanuro cy'urukundo, igisobanuro cyo gukunda, bityo kugira ngo tubashe twese hamwe kubyumva neza. Gukunda, abantu benshi bahura cyangwa bakisanga mu rukundo mu buryo bunyuranye. Abantu benshi bahura cyangwa bakisanga mu rukundo mu buryo bunyuranye. Uburyo wiyumva iyo uhaye undi muntu umwanya mu mutima wawe, maze ukamwegurira ibitekerezo byawe ndetse ukanamwemerera ko aguhindurira ubuzima. Ibyo nicyo bita gukunda. Ni uguha umwanya umuntu mu buzima bwawe, ukamwemerera ko aguhindura cyangwa akaguhindura ubuzima. Ushobora gukunda umuntu ukimubona, umaze kumva ijwi rye cyangwa se usomye inkuru ye mu kinyamakuru. Birashoboka, nuko bimeze. Kenshi urukundo ruvuka hagati y'abantu babiri bakunze kubonana bahujwe n'ikintu runaka. Urukundo rukunze kubonana nyine hagati y'abantu babiri bahujwe n'ikintu runaka, ariko ntabwo ari necessary ariko bimeze. Hari n'igihe ukunda umuntu kuri distance cyangwa mutari mwanahura cyangwa mudafite n'icyo muhuriye, ukamubona gusa cyangwa se ukumva ijwi rye ukamubona kuri televiziyo ukamukunda gutyo mu gihagararo, cyangwa se ukamwumva abandi bamurata bamushima nawe ukumva uramukunze cyangwa ukumva uramushima. Urukundo rushobora kuba rwinshi kugeza aho udashobora kwihangana, yewe kabone n'ubwo mwaba mugendana mugahorana mukaganira cyane, ariko ibi ntibiba bihagije. Muri iki gihe ubonye ukunda ugira ibineza neza ku mutima, umutima ugatera cyane, bigakabya iyo umuntu ari kure y'uwo akunda, ndetse kuko arushaho kumutekereza cyane. Iyi ikaba ariyo nzira igenda iganisha mu kuzabana kw'aba bakundana. Kuri bamwe uru rukundo rurakomeza igihe kinini, abandi rukarushaho gukomera uko iminsi ihita mu gihe cyose bazabana. Abandi bo urukundo ntirutinda ndetse rushira vuba. Ari urukundo rugenda rukura uko iminsi igenda yicuma. Hari n'abandi bagira urukundo nyine rwakudufudira rwihuta, ukamukunda byarangira mu gihe runaka urukundo rukaba rwarangiye. Ibyo rero biba bibabaje cyane. Icyo navuga ahangaha ni uko urukundo abashakanye bagira bashyingirwa rutandukanye n'ubwo bagira bamaze igihe babana. Ibyo byo birumvikana ko ntabwo uburyo bamukundanye mukibana niyo murambanye ntabwo biba bikimeze kimwe. Ubuzima bwa nyuma yo gukunda, iyo umuntu amaze kubana n'uwakunda, ni bangahe bumva bakunze cyane abo bashakanye kurusha mbere bagishyingirwa? Ni bangahe bumva bakunze abo bashakanye bihwanye na mbere bagishyingirwa? Kuri mwe ese kuri mwebwe mu byiyumviro byanyu, ese byabaye byiza kurushaho cyangwa byagiye birushaho kuba bibi? Ubwo nyine barabaza abantu bamaze kubana n'iki byose, barimo barabaza uko ibyiyumviro byabo cyangwa ibitekerezo byabo. Ese byaba byarabaye byiza kurushaho cyangwa byagiye birushaho kuba bibi? Nimumbwire. Tumaze kurebera hamwe uko bimeze, n'uko wiyumva muri mugenzi wawe, navuga ko ntashidikanya ko ibintu bidashobora kumera uko byari bimeze mbere abashakanye bagishyingirwa. Bamwe baravuga bati ubuzima bw'urugo ni bwiza. Urumva, bamwe baravuga ati rwose ubuzima bw'urugo ni bwiza ni biki, ariko abandi bati hoya, reka nta byiza by'urugo. Abagiriye ibibazo mu ngo nyine ntabwo bashobora kuvuga ko urugo rwabaye rwiza. Hari n'abandi bumva dufite ibyo bice bibiri bimeze gutya. Hari byinshi bigenda kuko bihinduka uko abantu bakomeza kubana. Hari imico wabonye kuwo mwashakanye nyuma y'uko mumaze gushyingirwa. Hari iyo ubasha kwihanganira n'iyo utabasha kwihanganira utari umenyereye. Nta na rimwe ushobora kunyurwa na buri kintu cyose, kuko ikikunyuze none si cyo kigushimisha ejo.
ikikubwira ko mubanye neza cyangwa nabi. Hakenerwa gusesengura imibanire yanyu nabo, tukareba ibyiza duhuriyeho n'ubwuzuzanye n'abo twashakanye. Ibi biba urugero rubasha kutwereka niba urugo rwacu rumeze neza cyangwa rumeze nabi. Twibajije ibibazo bikurikira, ibisubizo bivamo biradufasha kumenya uko urugo rumeze. Twibajije ibibazo bikurikira, ibisubizo bivamo biradufasha kumenya uko urugo rumeze. Nyuma yo gushyingirwa, ni iki ukundira uwo mubana kandi wakunze ku munsi mwakingirwa? Ni iki ukunda ubu kurushaho uwo mubana kurusha igihe mwashyingirwa? Ni iki wungutse cyangwa wiyunguye nyuma yo kurushinga? Ibyo ni ibibazo umuntu agenda yibaza, bityo noneho bikaguha gusobanukirwa neza niba koko urumva, niba kugira ngo ubashe kumenya niba mubanye neza cyangwa mubanye nabi. Ni iki wifuza kugeraho mu rushako rwawe ariko kikaba kitagukundira? Ni iki wakundira abo mwashakanye kera ubu usigaye wanga kuri? Ni iki utigeze ukunda mbere y'uko mubana ndetse wakomeje kwanga cyane kuwo mwashakanye? Twese icyo dukundira abafasha bacu ubu ntabwo ari cyo twabakundiye mbere yo gushyingira. Wa muntu ufite umusatsi, ikibuno giteye neza, ufite umubiri mwiza, inseko, amaguru meza, amabere y'imitemeri, ibi byose byarahindutse. Byarahindutse. Ntabwo ari wa wundi nyine w'agataye gatoya, urugo rwaramuhinduye. Aba bagore bacu bamaze gukura, basobanutse kandi basobanukiwe, bigenga mu bitekerezo, bitaye ku miryango niko turi kumwe nabo. No. Nawe mugore, uyu mugabo ntabwo akimeze uko mwashakanye, ntabwo akiri wa musore mwiza w'ibituza, imbaraga, wakoraga siporo, useka neza, w'ibiro biringaniye, wari ufite igihagararo cyo mu nzozi wakunze. Ahubwo uyu munsi umukunzi wawe yiyongereye ibiro, aratekereza cyane, yikoreye imitwaro ibibazo byo gutunga urugo. Abagore bacu baracyadukunda, gusa siko bimeze kuri bamwe, kandi si na buri gihe bimeze bityo. Gufata icyemezo cyo kubaka ni icyemezo actually gikomeye, ku buryo ntabwo ari ibintu byo guhubukiraho. Ikintu kibi nkeka ko ari ibintu byose utifuza, gufata icyemezo cyo kubaka, gufata icyemezo cyo kubaka n'umukunzi wawe cyangwa kubaka urugo ni icyemezo kitoroshye na gato. Hari ibibazo ugomba kubanza gukemura kugira ngo byose bizagende neza. Ugomba kubanza gukemura ibyo udakunda bikavaho kurusha kwibanda ku byo ukunda, kuko ibi bituma utubakira urugo ku mpamvu zitari zo. Kuko tuzi twese ko kenshi abantu bakunze kubaka urugo bashingiye ku mpamvu zitari zo kurusha izikwiriye arizo nke. Abantu benshi bashakana batazi neza uburemere n'ingaruka zo kubana, bityo bikaba byiza iyo babanje kubitekerezaho. Biroroshye kubaka urugo, ariko kuruvamo cyangwa kurusenya ntibyoroha. Ibi mbivuze kubera ko iyo wagize umuryango hanyuma mugatandukana, hasigara ibibazo byinshi, cyane cyane iyo harimo abana nyine hasigara ibibazo byinshi. Niyo mpamvu ugomba kwitonda cyane mbere yo gufata icyemezo cyo gutandukana. Gutandukana ibyiza n'ibibi, gutandukana ntabwo ari na byiza, ariko nta n'ibyiza byambona. Gusa hari igihe biba byiza wenda bitewe n'uko niba umuntu azakwica mu gatana, wowe utandukanye n'uwo muntu uzakwica cyangwa ukumereye nabi, urumva nyine haba havuyemo icyo kintu twavuga ko ari cyiza, ariko ntabwo njye nabona ko ari cyiza. Gusa nanone ntiwahama ahantu kandi ufite umutekano muke. Ikintu kibi nkeka ko ari ibintu byose utifuza. Iyo rero ibyo udakunda bikemutse, bituma urukundo rwo kwishimira uwo mubana ari byo bibaranga. Dore ibintu byagufasha kuvana ibyo udakunda bitagenda neza mu mubano wawe n'uwo mwashakanye. Subira inyuma urebe abo mwakundanye. Very important. Niwitegereza neza ukibuka icyo wakundiye abo mwakundanye mbere, ukareba ku bitaragenze neza, ukareba icyatumye mushwana n'uko mwatandukanye. Iyo dutandukanye n'abo twakunze, kenshi dusigarana akantu ku mutima. Dutekereza ba exes bacu cyane, tugendeye ku bihe byiza twagiranye nabo, kabone n'iyo ibyo bihe byaba byarabaye rimwe. Ibi bihe mvuze bikunze gusa naho bitwikira ibibazo wagiranye nabo, bityo bigatuma dukomeza gukumbura aba ex. Igihe kirekire tugahora twibona muri biriya bihe byiza twagiranye nabo. Biba byiza guherereza ibyahise ku ruhande, wibuka ibyatumye mutumvikana bikavamo gutandukana. Byaba na byiza ukabyandika kugira ngo bikubere icyitonderwa, bityo bikaturinda ko bitakongera kutubaho. Itegereze ingo zikuri hafi, inshuti n'abavandimwe bafite ingo
wakabaye urebera ku babyeyi bawe mu gihe bakibana kandi bakaba bataragize gutandukana, wita cyane ku ndangagaciro z'umubano wabo maze uvanemo ibyiza wababonyeho. Indi ngingo ugomba kureba, witwarwa n'urukundo. Urukundo ni impumyi, witwarwa n'urukundo ngo ruguhume unanirwa kureba imico cyane cyane itari myiza cyangwa mibi y'uwo mwashakanye, kuko iyo utwawe ntushishoze birakugora nyuma iyo umaze kubana. Ni byiza kwita cyane ku byo ubona cyangwa wamubonyeho bitari byiza kugira ngo mubikemure hakiri kare, kuko wibeshya ko azahinduka ukamuhindura byo ntibiba bizashoboka. Abantu benshi bajya bibeshya ngo umusanganye nk'akantu ukamubona akadefu kavuga ngo nitumara kubana ngo nzamuhindura. Uba wibeshye. Yaba ari umugore cyangwa umugabo utabirebye mu maguru mashyashya ngo mubiganireho abireke, kuvuga ngo mwamaze kugera mu rugo ngo uzamuhindura, ntabwo ntekereza ko bishoboka. Vugisha ukuri kandi ube inyangamugayo. Bwiza uwo mwashakanye ukuri ibyo ukunda n'ibyo wanga mugitangira kubana, wibiceceka ngo bikure cyangwa birenge urugaruro. Iyo bivuzwe bikaraganirwaho bibafasha kubibonera igisubizo amaguru mashya. Icy'ingenzi ni ukubiganira nk'abantu bakuru kandi mu bwubahane. Hagomba kwitegwa ko buri ruhande rutari bubyakire kimwe, ndetse hakaba hanabaho gushyamirana. Ariko ikiba kigenderewe ni ukurandura ibyo bibazo mbere y'uko bikura bikagorana. Ibi ni byo bita kwigomwa no kwitangira urugo, bityo ibibazo bikabonerwa ibisubizo maze abashakanye bakabana neza. Koroherana nk'uko bikwiriye gukorwa. Koroherana nk'uko bigaragara mu mibereho y'abantu bisobanura gukemura amakimbirane mu bwumvikane no mu bworoherane, hamwe no kunganira ibitekerezo n'ubusabe bw'umwe cyangwa undi. Nta gikomeye kirimo. Gusa ingo nyinshi zifite uko zikemura ibibazo byazo. Niyo mpamvu nta hame ndakuka ririho abantu bakurikiza mu gukemura ibibazo mu ngo zabo. Hari amategeko rero agenderwaho. Hari amategeko. Itegeko rya mbere, kanaka hagati y'umugore n'umugabo umwe muri bo ni umunyakuri. Iryo ni itegeko rya mbere, muryumve. Ni itegeko riri simple, byoroshye n'iki byose. Itegeko rya kabiri rero, niba ushidikanya kurimo kuvuga ukuri, subira ku itegeko rya mbere. Itegeko rya mbere riri simple. Aho ati yaba umugore cyangwa umugabo umwe muri bo ni umunyakuri. Navuga nk'ibi nk'uburyo nyakuri bwo koroherana, ariko ntibikunze kuba ko abashakanye bombi banyurwa ku rugero rungana n'ibyemezo cyangwa ibivuye mu biganiro. Buri gihe hazaba umwe uzanezerwa nabyo mu gihe usigaye we atanyuzwe. Icy'ingenzi ni ukubiganiraho. Bifasha abashakanye kumenya ibifitiye urugo rwabo akamaro. Uburyo bwiza bwo koroherana ni ukwakira ibyemeranijwe, ndetse bikarushaho kuba byiza iyo wemeye kuba wahindura ibyifuzo ndetse n'ibitekerezo byawe niba ikibazo ari wowe cyaturutseho. Niba ikibazo ari wowe cyaturutseho, byemere kandi ubisabire imbabazi, kandi wemere nyine izo mpinduka ziri. Ibi ukabikora mu bupfura kandi ukemera umuganda mugenzi wawe watanze, ukanabimushimira. Iyo habayeho koroherana ku kintu runaka bikozwe n'umwe muri mwe, ubutaha biba byiza ko undi nawe yigomwa akorohereza mugenzi we. Akirana umutima mwiza, udatongana, utarakaye cyangwa ngo ubabare ibyo mwumvikanye byose. Kwirinda gucana inyuma, infidelity. Mu gihe abakundana baba bakirambagizanya, buri wese agerageza uko ashoboye guhisha ingeso mbi ze kugira ngo uwo bakundana atazazishingiraho akamubenga. Agerageza kugaragaza ibyiza byose byakurura umukunzi we kugira ngo amwemerere bazabane, ndetse hazamo no kwirata no kwishushanya, agaragaza uko atari, haba mu myitwarire, mu migenzereze no mu ngeso. Iyo ubwiye umwe muri aba bari mu rukundo ko mugenzi we yitwara nabi, ntabwo abyemera, ahubwo avuga ko ari kumwanga, waba utabigenzemo neza bikarangira mubaye abanzi. Ubundi abantu iyo bakundana ukajya gusa naho ubunga cyangwa ukumva ibibazo, ugomba gusaba wisdom ukabyitondera, kuko utabyitondeye kenshi hari igihe birangira ari wowe ubaye mubi, kuko biba bigoranye cyane kugira ngo ukumvise umwe ko wenda umukunzi we ari ufite ikibazo n'icyo cyose. Ingeso rero ntitinda kwigaragaza. Uko wayihisha kose biratinda ikagaragara, haba ku mugore cyangwa ku mugabo. Nta n'umwe wifuza ko uwo babana amusangira n'abandi bantu b'iruhande, kuko iyo ubana n'umuntu uba waramuhaye umutima wawe wose, waramuhaye icyizere ku buryo wumva ataguca inyuma.
iyo byanze bakagerageza bikanga usanga bahisemo gutandukana, bombi nta n'umwe utinyuka kuvuga ikibatanyije, ahubwo bahimba izindi mpamvu kugira ngo bihishire, nyamara ntacyo bimaze. Umuntu ashobora gutenguha n'igihe iyo yinjiye mu rukundo. Uburanga nabwo bushobora kugira uruhare. Ni byiza kwita cyane kuri ibi ngibi, kutita ku gihe nyacyo ndetse no kureba uburanga gusa bishobora kubangamira umubano wawe n'uwo mubana. Sobanukirwa uko ibi bikora, bizagufasha kunezerwa mu rugo rwawe. Tuvuge ko ukora cyane, ujya buri munsi ku kazi, kandi uha agaciro urugo rwawe, kandi ugakunda kuba uri kumwe n'uwo mwashakanye mu gihe utakoze. Ariko umaze igihe kirekire wubatse, iyo ugarutse mu rugo uvuye ku kazi nta kintu kidasanzwe uhasanga cyangwa gishimishije iyo uwo mwashakanye akubonye. Niba se umugore wawe agiye mu ruzinduko rw'iminsi myinshi, ntabwo wabasha kumukumbura ukanamwishimira ahindukiye? Urwo rukumbuzi kagombye kwibutsa amahirwe ufite n'umwihariko w'urukundo rwanyu. Nugera aho wumva ubuzima bwawe mu rugo rwawe budashimishije, cyangwa se ukumva akazi kakuvuna kakaguha stress ku buryo budasanzwe, iki ni igihe cyo kumva ko bizakugiraho ingaruka mu marangamutima yawe. Ibi bintu bibiri mvuze haruguru bigira kandi ingaruka mu kwifata k'umuntu, self control. Iyo biramutse bibaye ko uhura n'umuntu mwiza ukamubenguka, ushobora kwisanga wamukunze cyangwa mwakundanye, kuko ibintu byose bitandukanye n'ibyo urimo gucamo cyangwa uko umerewe ubayeho se bizatuma wibwira ko ari byo byiza, maze bigutwara umutima. Abagabo benshi bikunze kubabera impamvu yo guca inyuma abagore babo. Niho mvugira ko igihe kibigiramo uruhare, kuko ibi byose biba mu gihe umuntu aba arimo guca mu bibazo. Mu gihe uciye inyuma uwo mwashakanye, uba ubona ko ari wo muti w'ibibazo ufite. Uko ubyinjiramo ariko niko ugenda uba imbata yabyo. Mu gihe cyose urimo gutekereza ibyo guca inyuma uwo mwashakanye, baza impamvu birimo kuza mu mutwe wawe. Iyo umenye ko ibitarimo kugenda neza, haba mu rugo rwawe, mu kazi, cyangwa wumva utishimye, wibuke ko biba bitewe n'uburyo wiyumva muri mudu burimo. Niwihatira kuvuga ubu buryo wiyumva ndetse ugahindura bimwe na bimwe bituma ugira umunabi, bizakurinda gutekereza ibidakwiye. Numara gutahura ko kwifuza kuzanwa n'ibihe bigoye cyangwa binaniza uba urimo kunyuramo, tekereza uko waba wiyumva biramutse bitatewe n'ibyo urimo kunyuramo. Hiyongereho n'ingaruka ziterwa no kuba waciye uwo mwashakanye. Ibi bizagufasha gutekereza neza no gufata icyemezo cyo kudaca inyuma mugenzi wawe. Nibwira ko ahubwo bizagufasha gushakana n'umuntu umwe gusa. Abagore ndetse n'abagabo bemeranywa ko gushyingirwa atari ikintu kamerano mu mibereho y'abantu. Imibare myinshi ya za gatanya irabishimangira, kuko iyo urebye mu mibereho y'ibisimba, ntibikunze kubaho ko bibana ikigabo n'ikigore mu buzima bwabyo bwose. Ntabwo rero nemeza ko gushaka umuntu umwe ari byo bidutandukanya n'inyamaswa. Aho dutandukanira n'ubwenge ndetse no gutekereza dufite, bituganisha mu gushaka umuntu umwe. Mu busanzwe abantu bakunda kuba mu mubano cyangwa mu rukundo n'umuntu umwe. Iyo ukunze umuntu, ashimishwa no kumuba iruhande, kandi iyo bafitanye umubano akenshi aba yifuza indahemuka. Iyo ubanye n'umuntu nyine wamwifuza ko uba indahemuka. Gusa nyuma birashoboka ko umuntu atangira kurambirwa uwo babana, urukundo rugatangira kugenda rugabanuka. Hariho imvugo ko impinduka iba nziza, gusa bamwe bakunze gukora cyangwa gushaka izo mpinduka ku kigero kinyuranye kurusha abandi. Mu gihe abantu bashyingirwa bumva bishimiye cyane abo bashakanye, urugo ruba rushimishije kandi bombi baryohewe. N'igihe baba bashaka kuba iruhande rwabo bakunda, bakeneye kwiga imico yabo kurushaho. Igihe kiragera rero umwe akumva ashaka kubivamo, ndetse agatangira no kwishakira undi. Ntabwo nashyigikira ikintu cyo guta urugo cyangwa gutana n'uwo mwashakanye. Nibutsa ko uburyo bwonyine bwo kuramya urugo ari ukuba indahemuka nk'uwo mwashakanye, ntumuca inyuma na rimwe. Numva nshyigikiye ko abantu babasha kugira ubundi bucuti butandukanye n'ubwo barimo, byaba ubwo gukundana gusa n'abandi hatabayeho gukora imibonano mpuzabitsina, cyangwa se akaba ari umubano ushingiye ku gukora imibonano mpuzabitsina. Bidipende, kuko hari impamvu ishobora gutuma
ibyo byiciro bibiri abantu babihitamo neza option. Ntabwo ugewe mvuga ngo wenda ngo ugirane umubano n'abandi bantu wari ufite urugo rwawe ugenda ujya gukora imibonano mpuzabitsina, ntabwo aribyo navuze. Ariko niba uri mu rugo ruri sexless n'ibiki, umufasha wawe atagufasha cyangwa uwo mubanye atagufasha muri icyo kintu, bikubera byiza kugira ngo ube wajya hanze urebe ukuntu wifasha cyangwa n'iki byose. Gusa bamwe ntabwo ari uko babibona, niyo mpamvu turimo dushaka kwigisha abantu kugira ngo babashe kubana neza na bagenzi babo, basoze inshingano zabo bafite mu byo biyemeje gukora, babikore bagenzi babo, bityo bibarinde kureba hanze. Aha ndabizi ko abagore benshi batemeranwa nanjye, ndetse babibashije bashobora kuntera amabuye, ariko uku niko kuri. Kuki wabaho nk'aho hari ikibazo ufite maze ukagenda ukabihirwa n'ubuzima, kandi kamere yacu atari kurema umurongo ntarengwa hagati yo kwiyandarika, promiscuity, no kugira abandi bantu mukundana kugaragazwa n'uburemere n'agaciro urukundo rw'ababanye ufite. Nyine kugira ngo urinde umuntu kwiyandarika, ugomba guha agaciro urukundo mufite, n'ibyo nari ndimo kuvuga mu kanya, kugira ngo umurinde kuba yajya gushaka kujya hanze n'ibiki byose. Niyo mpamvu hano bavuga ati umurongo ntarengwa hagati yo kwiyandarika, promiscuity, no kugira abandi bantu mukundana ugaragazwa n'uburemere n'agaciro urukundo rw'ababanye ufite. Bivuze ko niba abashakanye bakora ibishoboka byose ngo urukundo rwabo rukomeze kuba rwiza, kandi biyumvanemo, baganire, bashimishanye, kandi umwe yite ku wundi uko bikwiye, nta mpamvu umwe yashaka kureba hanze. Nibyo navugaga, ni ngombwa rero kwita no gukurikiza inama zose zatanzwe zigamije gutuma urugo rukomera, maze izo mpagarara za hato na hato zibeho. Kandi umugore cyangwa umugabo agashyigikira mugenzi we uko abishoboye, aho yagize intege nke akamuba hafi muri byose. Ntusanga umwe muri bo ari we wihatira gukora byinshi kurusha undi. Iyo umuntu yiyandarika agakundana n'abantu benshi banyuranye, umubano we nabo ugaragara nk'uwo kubana n'umuntu umwe, mu gihe nyine bakiri kumwe, n'ubwo imico ye iba imutegeka gukomeza kureharika. Buri situation, umubano nk'uyu ugira ibyiciro bikurikira: igihe cyo guhura, gukura k'umubano, gutangira gusenyuka no gutandukana. Kenshi ntabwo bene uyu ukunze kurama. Umubano nk'uwo wo gukorana n'abantu benshi n'iki byose ntabwo ukunze kurama. Kuba mu mubano n'abantu banyuranye byigisha byinshi, birimo kugutegura no kwiga gusangira, binagufasha kandi kumenya imyitwarire iboneye n'itaboneye usanga mu bantu banyuranye. Bituma uyirimo agira ubuzobere, ndetse akabasha gusangiza abandi ibyo yagiye yigiramo experience, bityo bikaba byafasha benshi kwitondera gushaka uwo babonye wese. Niba rero wiyemeje gukurikiza izi nama, nakugira inama yo gukora ibikurikira. Ugomba kubana n'umuntu umwe gusa, monogamous. Niba habayeho gutandukana, amategeko agenga ibyo gutandukana agomba kubahirizwa mbere yo gushaka. Nanone gufata umwanya uhagije ugatekereza ku ngaruka zatumye mutandukana, bigamije kukurinda gukora amakosa asa n'aya mbere yatumye usenya. Izi nama ntabwo zihura n'imyemerere y'amadini menshi, ndetse zihabanye cyane n'imico yo mu miryango myinshi. Ubusanzwe mu mico n'imigenzo myinshi hirya no hino, ntabwo byemewe ko umuntu utarashaka yishora mu nkundo azigera, ndetse no gukora imibonano mpuzabitsina ntibyemewe. Mu kubahisha umuryango, hamwe na hamwe umugore ahisha uburanga bwe ngo atareshya abagabo. Ujya mubona abagore bitandira, kenshi bakunze kuba ari ukugira ngo bahishe uburanga, kuko iyo aba ari imyemerere yahaye n'umuco w'abavuka cyangwa akomoka, bityo bituma bibwira ko guhisha uburanga aribyo bituma atareshya abagabo. Ariko abagabo, hari abagore bafite tactique zindi zitari iz'uburanga bareshya abagabo. Ijisho n'imigenzo birakwiriye rwose, bigaragaza agaciro gahabwa gushyingirwa, kandi hagamijwe gushyigikira gushaka umugabo cyangwa umugore. Nibutsa cyane ko uwo mubana atari marayika, uwo mubana ntabwo ari marayika. Ibyo bintu ni byiza cyane kugira ngo tubyibutse iyo turimo dutanga inyigisho nk'izi ngizi, ko uwo mubana si marayika. Urumva, ni umuntu wuzuye kandi ukoreshwa n'amarangamutima. Wibuke ko mwahujwe no kuzuzanya. Umuntu wese rero mu rugo nasohoza inshingano ze, ndetse yabona ko mugenzi we atarimo kugeza ku rugero rushimishije, akaba yamutera ingabo mu bitugu, kuko kumufasha ari wowe uba wifashije. Kuko gufasha mugenzi wawe aho wenda adashoboye, ni nkaho uba wifashije, kuko wibuke ko iyo mubanye mu rugo muba muri umubiri umwe. Ikindi kandi, numva abashakanye bagomba kujyana n'amajyambere, ntibabe babandi badatera imbere mu mutwe, cyangwa ngo bananirwe no kumenya aho ibintu bigeze. Nibamenye uburenganzira bwabo kandi babukoreshe. Wirinde kugaragara nk'aho uzi byose. Mu rugo ntihakagire umuntu umwe ushaka kwikanyiza ngo yumve ko azi byose n'iki byose, kuko ugomba guha mugenzi wawe amahirwe kugira ngo nibura nawe yumve ko hari umusanzu arimo gutanga.
nkaho uzi byose. Biba byiza icyo utazi ukibajije, ntukome ku gaciro katanahari, ntuzigereranye n'abandi cyangwa ngo wisuzugure. Uri uw'agaciro. Iyo bije mu kubaka uzubake nkawe ubwawe, iyo bije mu kubaka uzubake nkawe ubwawe. Menya ko urugo rwawe ufite ububasha bwo kurugira ijuru rito. Kuba ntacyo uhomba iyo wiyemeje gukora ibishoboka byose ngo uhirwe kandi ugubwe neza hamwe n'umugabo wawe n'abawe. Wikumva ko washyitse, wikumva ko washyitse. Abagore benshi bakunda kwirara bakagenda bakumva ko bashyitse, noneho ugasanga bibaye ibibazo birebire. Warugezemo, wikumva ko washyitse, warugezemo ngo ugende uterere. Iyiteho kandi uhore uharanira gutera imbere, bityo mu bituma umugabo ahora akwifuza. Ibi nabyo birimo n'abagabo nabo birabireba. Wikumva ko nawe wamaze kubaka urugo ngo ugende wirare, ugende uvamvagare n'iki byose. Ugomba nawe gusa neza. Ibyo byombi bigomba kuba hagati y'umugore n'umugabo ubikeneye. N'umugabo wawe wambarira ubusa imbere mu gihe murimo gukora imibonano, ukagerageza kumushimisha, haba mu guhindura pozisiyo akurongoramo, haba kuba nawe wamufasha. Ntugende ngo wigaramire ngo umureke abe ari we ukora byose. Abagore bakwiriye kwiga ikintu kimwe. Bageze mu rugo, hari uko wenda kera mukirimo gufiyansana cyangwa mugishaka urugo, mwajya mukora imirimo, mwajyaga mukora iyo mibonano mpuzabitsina, ukamuha neza ukabishaka. Noneho umaze kugera mu rugo, ko wamaze kurugeramo washikamye, arakubwira ngo hindukira, ngo ndinaniriwe n'ibiki n'ibiki, mugahora mukora pozisiyo imwe. Ntabwo ibyo bintu ari byiza. Ubwo n'urwo rugero mfashe, kuko nibyo ukunda kumva abagabo cyangwa abagore binubira ibyo bintu. Abagabo nkeka ko iyo hajemo ibyo kujya mu buriri cyangwa ibyo gukora iyo mibonano, ntabwo ntekereza ko abagabo aribo bataba active. Abagore usanga aribo bavuga ngo ndananiwe, kuko wiri gukora imirimo imbaraga zose zigashira, ukibagirwa kubika imbaraga zo kuza gukora imirimo, izindi nshingano zawe zisigaye. Biba bikenewe rero ko wemerera umugabo, mukagerageza ibyo bintu byose, ntimuhore mu bintu bimwe nibura, kugira ngo nawe umushimishe, kuko nawe abakobwa ashoboye kugira ngo agushimishe. N'umugabo wawe, urumva, n'umugabo wawe wambarira ubusa imbere mu gihe murimo gukora imibonano, ukagerageza kumushimisha. Nsubiyemo aho ngaho, haba mu guhindura pozisiyo akurongoramo, haba kuba nawe wamufasha. Ntugende ngo wigaramire ngo umureke abe ari we ukora byose. Mbese mugafatanya. Ese nawe ukamusaba ko agukorera ibikunyuze, kandi nawe nyine ntabwo ugomba kumukorera ngo umunyuze ibyo agusabye ngo anyurwe. Nawe ugomba kumusaba kugukorera ibikunyuze. Niko bimeze, kuko ni vice versa, ni mpanguye. Situwasiyo wamusanzemo mugishingirwa, wiyemera, wikwemera situwasiyo wasanzemo umugabo. Niba ari umugabo utazi kwibwiriza, niba ari umugabo utazi gutera imbere, niba ari umugabo utazi nyine gushakisha ngo mugerageze ibindi bintu bishyashya, gerageza kumushyiramo uwo mutima. Wibyemera wowe ngo wemere ugende wicara aho ngaho ucupire, niba wa muntu ukora ibigibi ubyemere gutyo. Ahubwo kora uko ushoboye, umufashe, ushakishe, murebe uko mwayivamo, mukagira inziza kurushaho. Gira inzozi zo kugera ku byiza. Ndabashimiye rero mwari mudukurikiye muri iki kiganiro. Hano twarimo tuganira ibyerekeranye no gukunda. Tugiye gukurikiraho rero ikindi kiganiro tugiye kureba, tugiye guhita turebera hamwe ibyerekeranye no gushaka no gushyingirwa. Iyo nayo ni topic tugiye kuganiraho. Urugo ni iki? Urugo bivuze ko abantu babiri, umugabo n'umugore, bahura bakiyemeza kubana, haba binyuze mu mategeko, mu miryango yombi, cyangwa se bahisemo kwibanira. Umubano wose aho aba bombi biyemejemo kubana bya buri munsi tubyita urugo. Urugo rero nyine ni abantu biyemeje kubana erimana kandi bya buri munsi. Abo rero nirwo rwitwa urugo. Ubwo nirwo rwitwa urugo. Ubwo rero tugiye kurebera hamwe nyine icyo urugo icyo ari cyo. Mariage, ibisobanuro bya mariage ni iki? Ibisobanuro bya mariage ni uburyo bwemewe kandi bukurikije amategeko